Uretse, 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 uretse. Uranywa ibiki utaretse hano? Ndashaka unsobanurire iby'amafaranga n'igikapu cyanjye aho biri. Nibyo se kandi? Nibyo se kandi? Umva. Shaka umbwire byagenze gute. Bakuzanira agafanta. Ntako nshaka. Byagenze gute, nibyo nshaka unsobanurire. None se ubu uranga icyo nguhaye? Okay. Ninde wafunguye icyumba? Ni njyewe. Ninde wafunguye mari? Eh? Ninde wafunguye mari? Nawe ni njye. Wafunguje iki? Eh? Wafunguje iki? Inyundo. Urufunguzo rwe rwagiye he? Mva, naraguhamagaye, ni impamo y'Imana. Mva nkubwire, chérie, naraguhamagaye ndakubura. Hanyuma? Mwohereza SMS, ntabwo nzi niba yarakugezeho. Hanyuma? Nyuma mbonye utansubije, kandi urabizi ntabwo nari bureke gushaka igisubizo, niyungura ubwenge, ndabona ariko wafungura, nshaka icyo mfunguza. Hanyuma? Gusa urufunguzo, nashatse inyundo. Hanyuma? Umva, inyundo, nafashe inyundo mfungura malle. Hanyuma? Mbona harimo agakapu. Hanyuma? Ndagaterura. Hanyuma? Ndakazana, ngashyikiriza umushyitsi. Hanyuma? Ariko ubwo nturi kubyumva. Hanyuma? Aragafata, turakajyana. Hanyuma? Ugashakira umukiriya. Hanyuma? Twagezeyo. Hanyuma? Mva nkubwire, twagezeyo nyoberwa aho agannye. Reka mbanze nkubwire, wa mugabo. Mbabarira, Narakwihanganiye. mbabarira, Ni ukuri nukuri. kw'Imana, ntabwo ibintu bizashira. Mbabara n'ukuri kw'Imana, mva nkubwire. Oya, uretse gato. Reka, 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 umva, mujye kwicanira Uretse hirya. gato. Nanjye ni ibyago nahuye nabyo. Oya, ntabyo. Nanjye ni ibyago nahuye nabyo. Wa mugore. Fata wa mugabo, ariko wakwirigije uriya mugabo. Nanjye ni ibyago nahuye nabyo. Uri gukubita umugore. Uretse gato maze nkumva. Shi. Umva wa mugore we, ushaka kuki? Ngo babwire. Murashaka kongera kuneza abapolisi ngo ku kabari Ni kanjye? ibyago nahuye nabyo, ariko n'ubundi umugore ntacyo twe dusanzwe dupfa. Mva madame, nta kibazo. Oya, tuza, shyira igihunga. Uretse Shyira gato. igihunga. Reka mbanze Shyira nkubwire. igihunga, shyira igihunga. Wishinze abagabo bakurusha ubwenge, Yanambwiye ko bakubita azankunga. ikigoryi burundu. Yazambwiye ko azansya, ntabwo Mwese nabura murimo kugira murapfa ubwoba. iki? Muri gupfa? Wamaze kuba igicucu burundu, ku buryo bagutwara ubwenge na roho. Tuza, ariko udakubita umugabo wa mugore. Muri gupfa iki aka kanya mubaye? Uretse manze mbabwire. Haje ingegera ngo yitwa Kazitunga, yo katungwa Mana yanjye, yo gatunga imishito mu maso, araza amuhindura ikimara, atwara amafaranga kandi ari uyamuhaye, nta n'inama wigeze ungisha. Jewe Wowe. ko sigaho utica umuntu bakagufunga. Arongera azana imari, iyo mari dore barayitwara. Amafaranga kwari ukuyamuguriza. Uretse gato. Imari nyabaki? Wibaza do, izi si zahabu? Utu si utwo nasigaranye? Zahabu? Izi ni zahabu? Ntibafashe igikapu cyose Zana ndebe. bakagitwara kubera wowe? Ubwo arakubwira. Zana turebe izo Ariko turi zahabu. kumushakisha. Zana ndebe Tuzamubona. zahabu we. Umva nkubwire, ntabwo ibi birangirira hano. Umva Babatwaye nkubwire. zahabu? Mva rero, Umva nkubwire, mureke gutongana. madame, reka Bagutwaye tworoshye. zahabu uri Mwo umuhungu. gutongana. Oya, zizaboneka. Ahubwo Zizaboneka. iyo mari Umva, muyibike neza, mwo reka gupfa ubusa. Ahubwo mwese mutureke cano dutahe. Umva, madame, reka Gira tworoshye. vuba, cano dutahe. Oya. Kandi mwo gupfa ubusa. Caho dutahe. Mugende mu rukundo. Burije wagenda dutahe. Mwo gupfa ubusa, mugende mufite urukundo mukundanye. Yaratarana, yaratarana, yaratarana. Neze mbwira, ziriya ni zahabu, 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 zahabu za zindi njya mbona mu mafilime? Ziriya ni zahabu? Biriya biri muri za brand ujyamo. Biriya bintu nijye wabikoze. Oya, ngo? Ntabwo, ndumiwe. None se ntabwo ari zahabu? Uzi ko bya bintu bisa nka zahabu? Ni icupa namennye ry'umuhondo n'irindi ry'umweru, ndabivanga. Ariko Ucece. Uceceke. Si wagira ngo ni nk'abana b'imyaka nk'ibiri cyangwa itatu cyangwa ingahe turi gushaka. Ubu turi mu biki? Ndananiwe pe, ndananiwe, ndananiwe. Mubwire njye rero sinongera, ntabwo nongera kwirirwa nirukanka. Reba igihe twahereye tuva mu rugo rumwe tujya mu rundi. Ubundi ubu twirirwa Tuva mu twirukanka rugo ku bantu rumwe bangana tujya mu kuriya n'abana. Tugira gute? Reka nkubwire. Genda bihaze. Ntakubeshya dore sindi burenga aha. Ubu ngiye kugenda mu rugo niryamire, niturize. Barasabana b'ibitambambuga, si abantu batazi ubwenge. Sibyo se ndimo ndakubwira nyine? Umva nkubwire. Ubundi ubu turi mu biki, twatashye tukajya mu Njyewe ngiye kugenda ntahe, niturize, njye mu rugo. Ntabwo ibi ngibi nakomeza kubikora pe, ntabwo bishoboka. Mbese ubu turirukanka kugeza ryari? Twagira ngo turimo kwiruka ku bana b'imyaka 2. Siko n'umwana wanjye yabuze, naba nzi neza ko Nyagasana amungarurira, nazi ko umugabo ungana kuriya. Nako yagutwaye. Wenda iby'imari tureke kubye, yarakwibye muri make, ubwo ngubwo niko twabisobanura, si yakwibye? Kazitunga yaranyibye. Hagarara hamwe n'agatuza kaguhireho, uhebe urwaje. Ariko waretse kudushinyagura. Njyewe Adushinyagurira. Uzi ko koko nta byiza mu kabari? Mu kabari. Umva muzehe. Aka nta byiza byo mu Wasi kabari. wasi. Ihangane. Njyewe igisubizo ndagifite, igisubizo ndagifite. Si ukugira ngo ubone Kazitunga. Ugiye kwibwa Byonyine. bwa kabiri. Ahari ndahazi. Uribwe bwa kabiri. Urakebwa umutima agakubitwa n'agataka. Kibwe nawe intuza Ariko si yawe. wanjye akazi we. Ngaho mutuburira. Utazabona umuntu Se winkandagira se, azanga. umenye ko hari iwanjye, aka kabari ni akanjye. Kise wowe wataka. Ariko njyewe ibyo nshaka ni Kazitunga, ibindi nzabimwibariza. Nyine. Kamutungiraho agatoki Kazitunga atunze urugo. Igisubizo ndagifite, ariko amatama masa ntasabire nkegese gate. None. Mwese ubwo amatama ni iki? Zambara imbaye kashi kabahise direct. Noneho ngo tuvugana mpita nkwereka aho Kazitunga ari. Gusa ibintu byose ni ukwishyuza, ibintu byose ni amafaranga, nta serivisi ujya utanga mu buzima bwawe. Wese iyo ugiye gutanga intuza. None se umva nkubwire. Iriya ntabwo ari serivisi. Areba, kariya ni ni iki? akazi. Ni akazi. Nyine. Umva nkubwire. Serivisi, ibintu byose ni amafaranga. Data, Umva nkubwire. ariko ubundi wowe Reka. Ntabwo nsabira amafaranga. Umva we, hano ni mu kabari. Nkawe Umva uri- ariko Nacecetse, munyumve. Nyabingi. Munyumve, sibyo? Hano ntiwahanywa amacupa abiri bikabira aho uyu kanya Kazitunga. Nahita nanayazana none. Ese nkorera inzoga? Nyaza harya usunywa agakonje, reka nyazane. Ariko se hano Nza yereka. Sava Banza bakavuga yemeye. bakanegosiya. Bagende muri business. Bavugana Njyewe ndi muri amafaranga. business. Wowe icyo Iyo wumva umuntu avuze ngo zana- ni ukunywa, umuntu akishyura. Yego. Wimvugiramo, ntabwo uri Nyabigeye iwacu, nkwiyamire rero. Ngaho mbwira Kwiyamiriza ibyifuzo guca byawe amazuru. kugira ngo mbone Kwiyamiriza Kazitunga. kabiri Nkubwire gatatu no amacupa gusara. abiri. Ariko ngo abakora bwakubitwa n'umugabo utaragushaka. Ariko wari wakubitwa n'umugore ahubwo utari uwawe, uzaperereze njye. Ariko Baranzi. bwiza ari izindi nkuru. Baranzi. Umva nkubwire. OK, noneho sawa. Ndashaka ibya Tuka kano Kazitunga. gatoki. Reka nkwereke. Simushaka tuka Itonde. gatoki. Ariko itonde, reka nkwereke ra 50,000 hafi aho ngaho, mpite mugushyikiriza mu ntoki, nko kuguterura cyangwa nko kuguhereza kano gacupa. Ahari ndahazi, aho aryamye ndahazi, abyagiye nk'inka ifite amezi. 50 si ikibazo, ariko se nonaha uko bizara umuntu ukigendana amafaranga mu ntoki? Mbwira nkubwire nimero: 078. Kandi narabibonye Kanze rwose, mwereke nta ahubwo. muntu udafasha muri uno mudugudu. Kanze mwereke ahubwo. Nubwo ndi mushyashya. Genda bitangira Narabibonye. murangiza mukansuzugura. Rero mwereke amafaranga Cyakora nabonye nongere afite kuri ngushimire, telefone. n'ejo bundi waramfashije Amafaranga sha. afite kuri banki. Subizi ra. Narabibonye. Ariko noneho banakugurira n'icupa kubera ko umuhaye serivisi nziza, tukagenda tukajya kuri banki, noneho ngashaka amafaranga yawe ukageza kuri Kazitunga, kuko nzi aho kugira ngo ure byose. Ayo mafaranga nguhaye, ayo aya mfitiye akazagaruka, niyo yikubye kenshi ko yamfitiye. Wivunika. Tugende. Amafaranga Nibura abanza kunywa 50,000, agacupa. tubanze duce kuri banki, ubundi mpite njya kukwereka Kazitunga. Tugende, tugende. Baguhe icupa sha. Ubwo kagwa. Tugende. Nanjye ariko ndafata. Tugende kuri banki. N'ubu buryo urimo Kagorama ibirenge. Ariko ngende ngegera ndi Ariko umukire. mana, Muvandi. ngenda mvira hano, ntabwo nshaka induru. Tugende. Ubwo ku byo gupasura. Eh, kazi ni Umva ako kazi. gacupa, ubwo ngiye Tugende kuri kukazana banki. ndakongera kuri aka ngaha. Ubwo ni amacupa angahe? Ngo nkubwire, nanjye ndarushye, ariko mbabarira. None se ubu ngubu ninsanga amafaranga uriya mugabo yamaze, ibyo biraba byamariye iki gihe cyose Reka namaze nkubwize ukuri. nshakisha? Nemembura ibintu byose ngaho, nahombye imari nzi ko ari imari, kumba ari ibicupuri, nahombye amafaranga, nahombye buri kimwe cyose. Aho bigeze ngenda naniwe, ntabwo bari ari abana Nga b'impinja basi nkiri mfasha kwiruka inyuma. gutekereza. Ngufashe iki se ko ngiye kunananiwe ahubwo ngiye Ngamba kwigendera? Barumbwire basi ninsanga yayamaze, nari ngize n'amahirwe byibuze basi bamuhaye na duke. Mbwiza ukuri. Nkumva urumva utagwiye. Yewe Mana, igira ubuntu, ndebera ino message. Utambwira ko Sansusi yongeye agakura andi mafaranga kuri konte, noneho ndamwica. Dore ko abantu bagira ngo iki? 50,000. Mana igira ubuntu, bakobwa bakowe, nizere ko ibintu ari inzozi, bitabaye ibyo noneho Aya se ntabwo bayakuye? Ayiwe, biraye ibyo ntibiba amaraso. Duni, reka nkubwire, mbabara ngende nicare mu rugo ntuze. Umugabo wawe akuyeho amafaranga se bigenze gute nyine? Ubu se Mbwira. ntubibonye? Ntubonye ko 50 avuye kuri konti? Umva nkubwize ukuri, ngiye kugenda nicare hariya ntuze. Utuze batwaye amafaranga? None ndakomeza kwirukanka inyuma y'abagabo wagira ngo ni abana b'impinja se b'imyaka 2, kubera iki? Ahantu bari ubu bari kumwe. Duni, ndananiwe. None? Ndananiwe, ndatashye, nsubiye mu rugo nawe. Ngenda akomeza. Genda, nugera mu rugo igihe umugabo wari Ndakomeza buzire, mbashake, ntabwo biri umpamagare nze basi mubaze aho wangije. Nta kibazo, nanjye nakugeraho ukabona bari kumwe mpamagare. Duni, bye. Njye ariko ndakomeje utanyanga. Oya, genda, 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 naniwe, urabeho. Singiye kuzicwa n'urugendo pe, nkaho ari impinja ndi kwirukanka inyuma, ari ibintu by'ibisaza. Mu mwijima w'ibinyoma, urukundo rubwira inshuti ziba banze, ukuri kukagurishwa, ibanga ryo kubaho riba imitego y'umwanzi. Amaso arabyina ariko umutima urarira. Kazitunga, aho urukundo rusenyuka, ariko ukuri ntikugira isoni. Kazitunga.